Ubu ni ubutumwa bukomeye cyane tugiye gutanga mbere y'inama y'inteko rusange izagera twakubuye Kiyovu Sport. Rayon Sport irashaka gutsinda Kiyovu Sport ibitego 3-0. 3-0. Baranapresiza n'imibare. Barabivuze. Bakavuga ngo iyi ni So, statement amakuru ahari rero ni aya Hiberi. Tuzaba dukomeye muri iyi Aya masaha Amakuru ahari, ejo nari ndi kumwe n'umwe mu bareyo ukomeye, cyangwa se ari mu bayobozi ba Rayon Sport, yambwiye ko umutoza yifuza ko ku munsi wa gatandatu, byaranunguye cyane, ntabwo ashaka gukinisha Muhire Kevin kapitene. Kubera ko ananiwe. Mbaza impamvu. Aravuga ngo Muhire Impamvu ni Kevin iyihe? Impamvu ni imwe. Aravuga ngo Muhire Kevin amaze iminsi akoreshwa mu ikipe y'igihugu ndetse na Rayon Sport, ameze nk'umuntu unaniwe, aranamurira mu mikino yo gukina mu ikipe y'igihugu, akabona arananiwe. Amaguru Ariko icyo nkundira Robertinho, aravuga ngo Cyakoze Kevin arananiwe pe. Muhire Kevin we Tube clear. ngo napushinga, Muhire akabasha gupushinga, avuga ngo iyi match sinshaka kuyisiba cyane ko ari match capital, njye nshaka gukina. Hari ubwo umutoza yatekereza akabiri akamukinisha, ariko igitekerezo cye ni icyo kudakinisha Muhire Kevin. Aramutse atamukinishije yakina ate? Birumvikana ko yakinisha Amajari we, ngo yaragarutse ameze neza, yarakize. Akanakinisha Richard Ndayishimiye muri box to box, imbere yaho akajya Bagayogo. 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 Cyane, Adama Bagayogo. Niyo médian ashaka gukoresha. Ikibazo cya Adama ngo akunda kuruha vuba. Ubwo arushye hajyamo Hajyamo Rukundo Paplay. Hajyamo Paplay. Ariko niyo médian ashaka gukoresha. Birumvikana ikibazo cy'abanyamahanga nticyazamo, Yamusimbuza. kuko yaba afite Nsabimana Aimable muri defense, akavamo umwe mu banyamahanga hagati ya Nyingi. Nyingi we yakina, uriya mugenzi we niwe wavamo. Niwe wavamo. Kitakirana. Hanyuma akanakinisha Haji kuri wing imwe. Ubwo akagabanya abanyamahanga, birumvikana ko nta kibazo yagira. Ariko Muhire Kevin birashoboka cyane ko ku munsi w'ejo atazagaragara mu kibuga ku isaha y'i saa 12. Akantu keza Robert Nyage, hari akandi ufite? Akandi mfite ni Akongeraho. Nshaka gusoreza kuri Kiyovu. Niba ushaka kuvuga kuri Robert muvugeho, twambuke tujye kuri Kiyovu. Robertinho, akantu gasekeje agira Lorenzo, Robertinho amaze kumenya Abanyarwanda. Iyo muhagaze mu kiziga cy'abantu batandatu, agiye nko kukubwira kuri sefu, afite ukuntu ashyiraho intoki ku munwa, agahita akubwira ngo ariko sefu ngo amaze ko kunanirwa umupira, agahita agaruka mu kiziga. Yamaze kumenya ko yabivuze yeruye byakora inkuru. Ngo mumbwire inshuti zanjye, ngo mwe murabona turi gukina gute? Mu kanya agahita akubwira ngo uzarebe Roje ngo ameze neza kumurusha. Amaze kujya akantu ka Yabaye Umunyarwanda. Amaze gukunda Abanyarwanda, kariya kantu ko kongorera kamuje. Akandi kantu katangaje abantu ko ntabwo ari amakuru y'abamotari, ni inkuru y'impamo. Urumva ahacumbitse abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport, Kadime Ndiaye abana na Erenga Kanga na Bagayogo na nande wundi di ubwo na Dianye, ntago Dianye, Paul Ngani. babana ari bane. Na Paul Ngani. Erenga Kanga, Kadime, Omar Nyingi na Omar Bagayogo Nyingi. baba ahantu hamwe. Abayovu bazanye utuntu twabo tw'ubujanja bw'umunyamujyi ngo bajye ahantu bacumbitse. Cyari kibajyanye ntabwo cyabashe kumenyekana kuko ntabwo bakigezeho. Ubwo mu gihe bari kwinjira, aba bakinnyi ngo burya Abanyasenegali ngo ntibakunda gusinzira cyane, barabiganirira bakageza kuri saa 9 biganira, bafite ibintu by'ibitoroshi baganira, ngo bamuri ikintu cy'ibitoroshi, bo bagira ngo bari kubafata video, ngo birukanse Abayovu bambaye icyatsi, ngo birukanse cyane. Ni inkuru y'impamo cyane. Abayobozi Bajya kubaganira. batagiye mind game, bari mu byo byinshi. Abayobozi bashaka Injira mind muri game. Kiyovu. Kiyovu rero, kuwa gatatu nibwo umutoza wungirije yitwa Marike Wade, ubwo niwe wari ufite ikipe. Yinjirije Mohamed Wade. Ubwo yagiye guperezanta umutoza ugomba kubafasha, aravuga ati dufite umutoza ugomba kudufasha gutegura Rayon Sport, ati yitwa, abakinnyi bategereje ko avuga undi mutoza, ati yitwa, ati my brother Mohamed Wade, ashyiraho ko banavukana. Iyi Kiyovu igiye gutozwa n'abavandimwe babiri. Mohamed Wade ni umutoza mukuru watoje Rayon Sport, Marike Wade akamwungiriza murumuna we, ni murumuna we, ni mukuru we. Sinibuka Ni abavandimwe. Ariko ni abavandimwe. Amenya amasano. Ariko icyo Abayovu bishimiye, aba bavandimwe bagerageje kugarura abakinnyi bari banze gukina ikipe ya Kiyovu Sport. Burya mukino uheruka wa Bugesera hari abakinnyi banze gukina. Ariko witondera abatoza, umuntu waratoje ikipe, umuntu wabaye muri Rayon. Abayifiteho amakuru. Abayifiteho amakuru cyane. Abaye abakinnyi bagaruye rero Kandi bari Iberi. Abanyasenegali, ari nawe wabazanye. Niwe wabazanye. Yagaruye bande? Yagaruye Ndizeye Eric yari yanze gukina kuri Bugesera, ba DM bari banze gukina, Mbonye Regis burya amaze iminsi nta kibazo afite, we ntiyifuzaga gukina, bipfa ubusa atoza. Ubwo icyo kijyanye no guhagarika umutoza, hari abakinnyi bagarutse. Bivuze ngo Kiyovu iraza kuba byibuze ifite 11 bayo bashoboka kuba yagira, kuko ubushize bo niyo nababonye abigomba kubikinisha. Ariko ubu ngubu barahari 11 bampangiye Kiyovu. Navuga ngo Kiyovu ishobora gukora akantu kwa gatandatu. Kiyovu irimo ba Juma, Kiyovu irimo ba Keve, bayipanze, numva bayipanga neza. Abayovu bateguye match mu buryo bukomeye. Ubusesenguzi bwa match ya Rayon na Ku munsi Kiyovu w'ejo. ni ku munsi w'ejo. N'abatumirwa. Match irahari n'abatumirwa. Abatumirwa. Tugenda twitereka, dushyuha, turi mu kirere. Cyane. Hanyuma mama Kukuza Yada arabasuhuza. Kukuza Yada. Mama Kukuza Yada. From London. Ari Londres? All the way from London. Mama we. Mama. Mama Kukuza Mama. Yada. Waba mu Rwanda? Aba mu Rwanda. Na kuko ntadusuhuza, ariko Oya, na kuko nawe nadusuhuza. Nawe nadusuhuza. Assalamu alaikum. Yerekane. Kandi tunabifuriza ijuma mubarak, ijuma mubarak. Murakoze cyane. Ejo tuzasesa. Turabakunda cyane, mugire umunsi mwiza. Love you. Rwanda.